yongiye kwirirwa kandi twagarutse kugira ngo tuganire ku mugani nkuko dusanzwe tububagezaho. Umugani w'uyu munsi ni umugani abantu bakunda gukoresha mu buzima bwa buri munsi ariko akenshi bataza aho wakomotse. Ni umugani ukunze kuganirwa n'abantu muganira muvugana kuri telefone cyangwa se mu kwandikirana ariko mu by'ukuri utazi ngo waturutse kuki. Ni umugani uvuga ngo ndatega zivamo aratega zivamo. Ntabwo benshi tuba tuzi ngo wavuye kuki ariko turawukoresha. Rero turaje mu kanya kugira ngo turebe aho uyu mugani waturutse. Ndatega zivamo uyu ni umugani abanyarwanda baca iyo babonye umuntu ageze mu zabukuru ndetse atagishoboye gukora ibyo yakoraga, nibwo bagira bati ndatega zivamo. Uyu mugani rero ngo waturutse ku mugabo witwaga Ntambabazi. Ntambabazi ngo yari mwene Rufangura, akaba yari atuye mu Bitagata bya Muganza Rukomo, aho ni muri Gitarama ahasaga umwaka w'1600. Ntambabazi uwo ngo yari umuzigaba, yimuka mu Bwanacyambwe Ruhanga aho yari atuye Kambandazi, ajya gutura Rukoma mu gishubi cya Muganza ahitwa mu Bitagata. Ngo yari umutezi w'inyamaswa, impu zazo akazijyana ibwami, cyane cyane iz'ingwe. Uwo mwuga Semujya Nshingwa arawumushimira, bituma amugororera amugira umunyamuhango wo gutura impu z'ingwe ibwami. Ntambabazi rero wamaze kuba umunyamuhango akoranya bene wabo arabibabwira. Bene wabo barishima, bose baba abatezi b'ibwami. Aba umutoni cyane uwo Ntambabazi ku ngoma ya Semugeshi. Semugeshi amaze gutanga ariko Ntambabazi yakomeje kuba umutoni. Hima Kigeli Nyamuheshera yima Ntambabazi amaze kuba umusaza, nanone abigumya gutura impu z'ingwe ariko ubutoni ngo buragabanuka. Bene wabo wa Ntambabazi babonye ko atakiri umutoni bajya inama yo kumugambanira ibwami, bashaka kugabana ubutware bwe ndetse n'inka z'ibiti yagabanye hamwe n'ingororano yahawe. Batangira kwanga kujya gutega kugira ngo Ntambabazi nabure impu zo gutura ibwami bizamuviremo icyaha cyo kunyagwa. Nuko kuvuga Ntambabazi yababwira bakanga. Impu zimaze kubura ibwami baramutumiza. Ibwami baramutonganya cyane, bamubaza igituma atagitura impu ibwami. Ababwira ko bene wabo bamugandiye. Ibwami barabatumiza, bababaza icyatumye bigira ibigande kuri Ntambabazi. Bakanga gutanga inyamaswa, abandi biregura bavuga yuko ababeshyera bati ntabwo atubwira, ahubwo niwe wabyanze gusa. Ibwami bongera gutonganya Ntambabazi, baramwirukanana na bene wabo ngo bajye kuzana impu igitaraganya. Bageze iwabo mu Bitagata, Ntambabazi ababwiye kujya gutega baranga. Ubwo bategaga ku Gisizi cya Nyabarongo. Haciyeho iminsi, Ntambabazi agira ubwoba bw'ibwami, arasindagira Gisaza ajya mu Gisizi gutega ingwe. Agenda wenyine kuko yari incike nta n'akanagira. Agezeyo ashaka igiti cy'amaboko aragishinga, akigonze kiramunanira apfa kukijenjeka arataha. Bukeye aza gusura umutego we, ahageze asanga ingwe yaguyemo ariko irawujyana kuko utari ukomeye, batezwe n'umunyantege nk'inyine. Ubwo ibwami nanone bamutumaho ngo aze asobanure aho ahejeje impu. Agezeyo baramutonganya cyane ndetse noneho baramukubita. Inkoni zimuriye ati nimundeke njye kuzizana, ariko byari byo gukatakamba kuko ntazo yari afite. Baramureka bati genda uzizane vuba. Aragenda abuze uko agira, yongera gusubira mu ishyamba atega kwa kundi. Nanone ingwe iguyemo irawujyana, asubiyeyo asanga ingwe yagiye. Agira umujinya ati ngiye ibwami babwize ukuri, nibashaka banyice. Aragenda n'ibwami, agezeyo akoma yombi ati nyagasani ndatega zivamo. Nateze ingwe ku ngoma ya So Mutara nkiri muto, aratanga ndasigara. None dore ndi umusaza kandi w'incike, nta ntege nkigira na bene wacu banze kumfasha. Gerageza gutega ingwe zikavamo, umutego zikawujyana. Ubwo rero bagenzi be bari hafi aho bahakanye, babwira Nyamuheshera bati nyagasani twabyirukanye na So, Ntambabazi uyu araturuta ubukuru, none si ukwangira. Bati ntabwo yashinga umushibuka wo gufata ingwe n'imbaraga zayo ze. Kuva ubwo Nyamuheshera areka Ntambabazi, ahubwo atumizaho bene wabo abategeka kuba abanyamuhango w'ibwami wo gutura impu z'ingwe. Nyamuheshera akiri ubwo. Kuva ubwo rero gutega zivamo ibinsigamigani isobanura ngo
umuntu ananirwa umurimo yanakoraga bitewe n'intege nke. Utega zivamo rero bisobanuye ko uba utagishoboye gukora ibyo wari ubashije gukora. Naha rero ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi tuzongere ubutaha, kandi tubasaba kujya muduha ibitekerezo kugira ngo turebe umugani wawe wifuza kumenya tuwubashakire tuwubasomere. Murakoze, tuzongere ubutaha. Mahangani